So hari option ebyiri tugiye gukora. Njyewe nabonye umuntu waza akagakubita mu iguni akagakecura akakica. Jesiye agatwara nyine nimazananye nawe ukagiye kwa kuntu uzanakohereza ku muhanda tukajya kugura ibiguhaha. Niba mirimo mbona uburimo ugira ngo ugire urambure imitsi bimeze bite biba bikenewe oya ndabona atari ngombwa ariko ibi bintu umubyeyi wese arera ashaka ukusa maze ngo uwabyaye azabintwari. Uri mubi. None n'ubu ngubu uraje uje kwiyoresha none si uyu munsi nibwo nduhutse wavuki munsi yose nakoropaga uyu munsi nibwo nduhutse kuko umwana wanjye yiriwe mu rugo n'ujye umubona ujye ugenda ufate ikirere ugende cyangwa usohoke ugende uve hano mu rugo urambonera uzanye ubudobo ngo uje gukoropa ukoropa iki wakoropaga iki none ndebera uje no ku ngo kuyora ngo ngibishwa iki se nundi kwamaze kuruha ariko ibi byose bizagira iherezo ni ukuri hari igihe iherezo ry'ibi bizaza bitwaye iki wambujije amahoro n'amahwemo mu gihe utarava muri uru rugo ugomba kubona icyakuzanye narabikubwiye mu gihe utarasohoka kuri uwo muryango ariko nakubujije amahoro nakugeze uramara iki muri uru rugo se wagiye kwa mama we uramara iki muri uru rugo rw'umuhungu wawe se yararwubatse inzu nayiguze amafaranga yanyu ugomba kuva hano ukagenda kandi uzahava nabi ataguhaye se amafaranga wayiguze amafaranga ataguhaye umwana wanjye ataguhaye amafaranga yanyu umwana waramumaze wamwe naramumaze ubwo namumaze nawe nzakumara uri kubyumva tugiye guhangana hasi hejuru narabikubwiye mukecuru waba utazi kumenya icyabuzanye gusa bukaza bwirwa bukuru runaka zahangana mpaka sudani umwe azatwara igikombe cyangwa undi atware intsinzi kunyumva neza nzakora iki wa mana nzakora iki zikorera amaboko ku mutwe wirukanka ariko se mana ubu koko umwana wanjye azamenya ibibera muri uru rugo gute ariko naruha hano ubu se nzerure mbimubwire nimbimubwira se sinzaba nsenyeye umwana wanjye ubu ndi kwibaza amaherezo y'ibi bintu n'ubu buzima njye ndi kubona byaranyobeye pe ndi kwibaza ibyo ari byo ariko si umwana w'umukobwa ko nta kintu namutwaye uyu mwana w'umukobwa ubu koko ampora iki aha reka ntegereze amaherezo y'ibi nzarebe bizashyira bigaragare kandi ntasenye y'umwana wanjye mukomere cyane muraho neza iminsi myinshi akazi kenshi nawe ntugikunze kuboneka sinzi kabisa sinzi ntabwo sinzi warabuze sinzi impamvu
kanavuye muri konje ubundi mu kazi ahubwo wese nzanuri uno misi mbanda hari nange na kazi nuko urabona ko mu misi yashize igihe wasuragana aho wahise ugenda ntabwaganiriye ariko nta kibazo meza meza tuntari shema nemba twari tukumburanye kabisa kabisa kazi ariko ubu nari maze cyo byinyamwe nako urabona meza neza ariko meza neza kabisa meza neza ndashimira imana urebye nyine meze neza pe mu rugo meze nta kibazo byiza cyane ariko kuvugana gutaruka kuvugana gutaruka rwose twaganiriye byinshi ariko sinigeze nkubaza amakuru ya shitani nako amakuru ya amakuru ya Jackson umugore wawe bite amakuru ya okay iryo jambo ruvuze rya rero intanzu ubwo sinzi sinzi ko ndi nari mbyumvise niba akare gaciye musinzi arahameze neza arakomeye mu rugo nta mahoro vuba nta kibazo n'umukecuru turi kumwe mu rugo nawe ameze neza nta kibazo nta kibazo kabisa urebye ariko nyine ni ugutaruka yaba wari uzi ubugome bukorerwa mu mawawe cyane cyane iyo udahari mu mawawe cyane cyane iyo udahari ubugome bumeze bute aratotezwa muri uru rugo gute se gute mu buhe buryo ko ibyo bizi ntabizi umugore wanjye tubanye neza mama wumva we kwanza si byo kuvuga ngo nibyo ntazi yarandeze nganye gutya ntabwo sinzi ibyo bintu byari biri mu rugo ibibazo byaba bihari ngo mbure kubimenya ushobora kuba ukurikira akazi kawe ukora ariko inshingano zo gusa nk'umuntu uzibagiwe ariko ugomba gukora ibintu ugomba kumenya ibibazo biri mu rugo rwawe ukamenya n'ibyo mu kazi ni uko siko umuntu wabayeho umugore wawe arimo areba mu kibazo ibyo bintu simbyumva kuko umugore wanjye turakundana nta kibazo dufitanye mama wanjye ari aho turavugana turaganira sinzi ikibazo yaba afite ngo abure kumbwira ibyo bimbwira niko bimeze uzagenzure nta kibazo gihari ibyo bimbwira niko bimeze uzagenzure ahubwo rero urabizi inshuti yanjye ndagukunda turakundana turi inshuti urabizi ariko buriya mu gihe utarashaka ibintu by'ingo z'abandi bantu byo wirinda kubyinjiramo si byo wirinda kubyinjiramo kuko mbo nubwo inshuti yanjye ariko ikiri ku mutima wawe utekereza ntabwo nkizi kuko umugore wanjye nta kibazo ambwira mama nta kibazo ambwira ni gute wowe ushobora kuba warabonye ibibazo biri mu rugo rwanjye njye ntabizi ni gute waba warabonye ibibazo biri mu rugo rwanjye mama ntambwira ibibazo bwo kujya ese nibyo ubushize igihe wasuraga wari ugiye kumbwira mbona sinzi ukuntu bigenze mbona agakwirwa ngo wamara ko telefone nzi ko nzagushaka n'ubundi ukambwira kumbi nibyo rufite umutwe wawe nshuti yanjye sinakugize umurinzi w'urugo rwanjye ntabwo nagucungishije urugo rwanjye umugore wanjye azi kwivugira mama azi kwivugira ntabwo ibyo bibazo byaba bihari niba ari wowe ubibona kubarusha manzi reka kurengera si byo reka kurengera reka mva reka kurengera muvandi ni inshuti yawe ariko nkubwire oya aho tunarakaranye oya reka nkubwire tutaba tunarakaranye oya urundi uri mubwira urundi urwara nawe uzashyira iki uzagira igihe ubyibonere si numva ko ibyo bintu bishobora kuba bihari ngo mbure kubimenya ahubwo reka nkwereke rero mbabarira rwose ntuzapfa ubusa uri inshuti yanjye rwose nta kibazo n'iki na kimwe cy'urugo rwanyu ushaka kumva si byo manzi reka tubireke oya tubireke rwose guhera uyu munsi ibyo ntubireke ubireke kabisa nuko mama wicaye hano muri saro manike ndavuze ngo sohoka ndavuze ngo sohoka rimwe sohoka ariko se uransohora mu nzu y'umuhungu wanjye ndavuze ngo sohoka iyo nawe ukumva mbabarira w'imbabasa mwana nkunda naje nazu ubugome bwawe
babarira basi nuze bwari mwe magusaza nanduranije ese nagutwaye iki Shaka ukusa mazengu wabyaye azabintwari ariko watengushye